Rugwiro, umusore ufite imyaka 30, yahuye n'akarengane kadakunze kubaho akorerwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina, kandi ari umusore w'ingimbi. Iryo sanganya yarikorewe n'uwari nyirabuja. Yahohotewe inshuro irenze imwe, kandi ahohoterwa n'abantu batandukanye. Ibyo byose yabyisanzemo ubwo yahungaga amakimbirano yo mu muryango we. Ntuzacikwe n'ubu buhamya kuri channel yitwa Nyumva. Yisure nonaha kandi ukore subscribe. Nyumva akadomo rwa ntukicwe n'irungu.